Reka nkubaze urambwira iyo kipe yafana ko yatatu yatwara igikombe yahanganiye utani wowe kaza twa igikombe ndori kipe ifite ubushobozi muri nashaka sabese cyo mfite abafana ba niba bibuka match ya Singari dura na Fidal wowe nibyuzi nibyubona reka nkubwire Rayon Sport ifite abafana miliyoni 11 n'igice urumva 11 zingana uretse mbikubwire se uretse mbikubwire bo mu nzozi ariko twebwe bo mu nzozi igihugu cy'Rwanda ifite bashushanyije urumva miliyoni 13 gukuramo abafana miliyoni 11 za Rayon Sport ugakuramo indi miliyoni yabarukore batajya baza ku mupira babibereye mu bintu by'Imana byageze ute byageze asiga miliyoni 2 harimo ibihumbi 500 urumva bifana gasoki n'ibihumbi 500 bifana musasoki ubwo abandi basigaye ni mwebwe na APR dore mugabano bafana basigaye gasoki afite umotari 8 kodeje se ngaho nyumvira match gasoki afite umotari 8 kodeje gasoki afite igikombe nta gikombe ugira iki gikombe yasamutse se nta gikombe cyo mu kiciro cya kabiri ni iragifite gasoki yobe urutonde ni ya kabiri ikuri imbere wowe ndongera ngo ukubite umutari yakabiri kuvuga izina gye gasoji burangiye navuga ati ndagukubita ubutaza mwirukane ikipe umuntu umwe ari we Kenisi navuga ati kabisa kuri umwanya wa kabiri urawumerita iki kintu nakubwira si ibyo Rayon Sport ifite abafana twebwe ikipe yacu bayo kubera abafana nejo wabonye amafana kare batatu bahagaritse arimo nera yibugesera kuba atuzi inshingano zayo bafana bari yo turi benshi niba turi benshi dufite umukinnyi wabonana dufite umukinnyi abambirize dufite abantu benshi bakeneye amafaranga mwakoze ibintu bisabwa tugashyigikira ikipe yacu wakanda ukanyenyeri utange umusanzu wa mifano club unatanga nakanyenyeri nta kibazo ni ikipe yacu nandi hantu dukura n'akarere kadufa ntabwo ikipe yacu ari koperative ivuga ngo dufite ikigo runaka hari za koperative zishamikiye ku bigo runaka ngaho sinabivuga amazina yazo ariko zirahari kuvuga ati ni koperative y'ikigo runaka wenda sinava wenda ikigo runaka nk'ikigo cya polisi ikigo cya gisirikare kuvuga ngo gifite ikipe runaka aho ngaho twe n'abafana bo ngaho urumva iyo kipe bibayeho neza ko ifite aho dukura twebwe rero ni mu bafana n'abacu tuzatume perezida wacu amera nka Venari ariko ntibyanashoboka kuko afite n'amafaranga deje Venari yara ejo bundi yari ikanza ari rukanka ratibika mureke tugende gutya dusigaje n'iminota mike cyangwa dusoze n'ikiganiro cyacu icyo nshaka kubaza ari nayo mpamvu abantu bari kudukurikira bari kubona umuyovu hano bakabana umureyo hano aya makipe yombi agiye kwakira amakipe avuye mu ntara Rayon Sport irakira Musanze saa moya n'igice Kiyovu Sport yakire Mukura saa kumi za nimugoroba impamvu rero ni mwebwe nakwita ko nk'abasangwa bara n'abashyitsi turabakira turugo mwiteguye reka mpere ku ruhande rwa Kiyovu Sport iri bubanze abayovu mu rwego rw'imifanire mwiteguye gute kwakira ikipe ya Mukura Victor Sport unaduha uko ubibona uko ubona uko umukino baba basinzira kwa sebe ntabwo ngo ubeshye harimo n'abafana batangiye kuri itike amatike ni 2500 na veni kuva ejo batangiye kwishyura fani kirembe zose ziraba zihari kandi ni ukureba match zose fani kirembe zingahe fani kirembe zacu zose ziraba zihari dufite fani kirembe 14 ubungubu mariya ni muhoze ngo mbaba abanyamuzi mbwira meshanu ubyo bimeshanu harizo bita inkora mutima harizo bita ayo bita ajami hariyo bita green brigade hariyo bita fan club tari nyota hariyo bita fan club bita fan club ntambwirize gisozi gisozi eh baraba hari umva wowe atanu barahagije ibi ngibi uyu nguyu uyu nguri mike jonathan dore ngi telefone izindi fani karebe eshatu turajya mu nzu tuzirebe zitanze zarangiye gisozi yo ni ubwa mbere yumvishije arabeshya eshanu nazitanze aha komeza aha mwiteguye gute izo fani karebe zigera ku 14 bose ubu ngubu bari bafite ingoma tayari bamaze gukanda n'akanyenyeri amarangi ngo bimeze amarangi mfite abana banjye vendi busige uyu munsi bavuye ku 18 bageza kuri vendi wabarabari ngende basiga ninge bategereje nge narivye nijya kwisiga ndagera ngaho basate nije kapitene w'abafana bigerekeho uyu ngubu ahora ishyamba we n'abanyanza umwe ngo wanyanza ngo yafashe ubutegetsi ngo uyu nguyu yakwajije ibintu byakwajije ibintu by'imifanire ya Kiyovu n'uwo mugeze tukomereza si hanyuma ubwo nubwo tutagize amahirwe yo kugira ngo tuze kubona imed nk'uhagarariye urwego rw'abafana ariko byibura ku buhari uri umuyovu ikigaragara cyo ndi kuri televiziyo rwanda ubu ngubu tayari ok namuhamagaye numva ntibiri gukunda icyo nshaka kubaza abayovu ko njya mbona Rayon Sport iyi match ni ukuvuga ngo
buri muntu wese yemere kuri match byiri ku note 2000 ubwo match ni 1000 abarayo baza kare bakabatanga bakabuzura na stade kandi mwebwe mu ari mwebwe mwakira mukora murabyifatamo bakaza bagatiza umuti urabizi ko Rayon na Kiyovu ni njango ni mbeba ubwo ngubwo nibateza umurindi mukura biragenda mukura ndayitsinda mu gice cy'ambere nyenda narangije match nyenda se nsokera ugiye guselebura igice cy'ambere ni 3-0 indi mita si jaka kuyimenya ngewe nibitaba Jonathan ndakura mijeze ya Kiyovu njugunye oya eh bitatu wiki Kiyovu rajugunye ariko ntago igeze ndahita gikuramo njugunye ibyo ni bitaba sarupongo nawe natambuka naye ngatugatambuka irayo ni insinda igeze response nzayambara oya Wewe bizagenda gute? Uzayambara ndanje? Reka tujye ku Rwanda rwa Rayon Sport bari bwakire. Ubwo nde kujya ku bafana ariko nguri vice president w'abafana. Nokuvuga ngewe vice president w'abahuriga ba Rayon Sport. Na fani karebe y'uga amavubi ni ngewe vice president w'abahuriga. Oya. Ofisi bekora des. Nokuvuga ngo abesha ni kurudi. Hari no wabafana nge ndu vice president w'abahuriga yaba abafana ba Rayon Sport. Uwambere ni ngunda match. Wewe uje bwa rutabura muhamagare mubaze. Rutabura nagahari. Umuntu u president wacu ni ngunda match nka ba vice president. Ibyo ni ibintu bizwi yaba muri fani karebe y'uga yaba mu bafana ba Rayon Sport. Icyo nakubwira rero nk'abahuriga. Bo ni ibisanzwe bamaze gucangirange mukari kwa turi kuvugana ngira aha ngaha bambaza ikintu gahundi meze nababwira ko yandi muri office ibintu by'akazi hako ibyo bintu by'akazi eh lega wowe rero Jonathan njemba mfite ahantu aho murera hambere arahazi yo ko uracuruza imyenda aho ncuruza imyenda ara kwa mutwe nyamyamba hasi mfite nakandi kazi umukozi nk'abandi mfite kandi cyara kubeca mfite nakandi kazi kwitirira wavuze reka mvuge mansharame kwitirira dufashe mpamagare boss wawe none ni matango ngo waretse nkabanza nkavuga urabona aha ngaha imatango soso bibona wowe no kuvuga ngo ikintu ni ibindi bihari bafana ba Rayon nk'ibisanzwe ko twagiye irubavu kwa steri 48 tukagira ubavejo bundi kwa gatandatu muze twagiye duhurira I Nyamirambo dukora interinoma tugiye gukora neza sama ya n'igice irangire neza turebe uko abakinnyi bacu bahagaze n'imyitozo ikipe da tuvuga ndashimira umutoza uherutse kugirukana akora ka geste nk'ishima Seninga no rwose ndagushimira cyane werekanye urwego rw'abangumbara nkazanye ngo baki aba arabo ngo mujyango muzana ngo Rusiya agukubita Rusiya se hano ni otari se mwaje gusa kugiye byaranyobye se ni gafashe cyuvara kubita ejo bundi rero ndavuga ngo entrainement ngiye gukora ndi kwitegura Kiyovu Kiyovu no kugira ngo mbereke ko hafite ibintu byinshi byo gukosora niba imana bakagera kubona ukuntu barukirita ndashaka kwereka ko nta kintu bakoze bazengera bagire ikiro nabwo arafana bariyo duhurire kuri match tuze na entrainement nabo nabaka ari match ko musanze ntago ari ikipe bigaze kugira ubona narahari bambirizi barahari nange kubona ba master bameze neza barahari ba blaze barahari bakinyi bose bameze neza gushya hagati mu kibuga no kuri attack turatsinga umukino numwe turanganya umukino numwe kuva championnat yatangiye dufite amanota yacu uwo yose ukari imbumbi ndakubwira yuko muri no champion nta kipe nimwe ifite ubushobozi bwo guhagara imbere ya Sport. Rayon Sport imeze uko nguko abayobozi bameze uko nguko staff imeze uko nguko abafana turi hamwe uko nguko. Na kipe nimwe keretse bafashe 11 buri kipe akora 11 twahangana. Apel yumvishe ko tuzahura muri gikombe cya Made in Rwanda yese bwaka. Gifite ikirarane. Ikirarane yari kugikinika cyane rushanwa. Ariko turabashimira yuko bageze ubwenge bakavuga ati reka Rayon Sport tuyihunge ive mu nzira. Kandi no muri champion nayo ijya hose aho ijya hose ibi bizi ko tuzahura. Na ndi gukora ibintu byose nareba ayandi manota yose ndi kuyareba kuko nuca abana nzayabona ariko APR ni wowe nywaye nta n'undi muntu kandi ndashimira umugabo wo muri APR umwe APR se iri muri Made in Rwanda navuze ko nyishaka muri champion aho tuzahurira Made in Rwanda yahunze kwa 12 ndahura nayo muri Made in Rwanda yahunze nari kuyikubita ikagenda none barebye ravuga ati niba dukubita duvuye indege itazimye abafana bacu no bahita barakara reka tuve mu nzira ariko naho mugiye bugesera mugiye muri menge icyo nababwira cyo muri APR bya bindi bya kera ndashimira ko Ferwa filimu umuyobozi noneho wavuga ngo Olivier uzi by'umupira ntabyo kuvuga ngo nkwaye ngo telefone wo ya ukora amakosa baragukura mu nzira ndashimira ndasuza umugabo bitaye to APR nawe ndamusuza ku ruhande rwiza agera mu mupira wacu ndamushimiye cyane eto wafana APR badashima umugabo bitaye to sha mwaba mutareba kuri eta arabafasha ibintu byinshi bose pe mu mushimire ariko mu mubwire ngabare twaramumenye twaramumenye icyo azakora cyose noneho ni guki hagati mu kibuga 1990 zabisobanura oya eh reka twimpose cyangwa se twibaze mu gihe Rayon Sport yabitsinze Musanze Kiyovu Sport yabitsinze Mukura
nako bimeze iyo finale yo ku cyumweru ku izabimeze itaba yo vumukumbere yo mu mateka nimwe mwatwara rayo igikombe kuri finale narabamanuye byo ngibyo niko gahigo gahari ariko nyine cyo cyakabiri kwera imbabazi aho duhuriye hose ndakubita arabizi eh ku cyumweru bibaye harimo ari ikiri gite ninge muntu wakubise Rayon Sport umutoza baramwirukana byarabaye nago byabaye mu mbeze sa programme byarabaye sa programme byarabaye Nimba bitarabaye imana imani ndagusobanura n'ibyago gute se nakubise umutoza baramwirukana Jonathan bya kubanga tukubise umutoza APR yatsinze Rayon Kiyovu yatsinze Rayon ariko ikintu nakubwiye abafana ba Rayon Sport niho bagize Rayon Sport Covid yaraje tubura kubibuga tubura kuntu tugera kuri wadutera inkunga ikipe yacu badufatiranye n'ibizaza n'ibyo kwa tutari ku kibuga dutanga amafaranga tugera gute ikipe yacu rero kwita Covid nta muntu itagezeho baradufata baratera bakwita hasi ariko icyo nakubwira Covid yararangiye uri kumva ubu noneho ni 5 kwa 5 ngutsinda se bya muri Covid ni Covid rega ingaruka za Covid yaravuye yarakubise umva imvura iragwa inzika ikagwa imvura yahita yamara kugira bakubaka yanzu mwansinze ndi muri bya bihe bya covid yari yagize gutere nkubise hasi none ari vuguru none aho meze neza ari vuguru yara covid yagize gutere ndakwereka ko tari inzu rero bavuguru inzu kugira ime se musibejo ndabizi mukura mukora bavuguru inzu nago bavuguru ikipe ndagukubita dore turahangaha mukura yitsinda ari kumusibejo ku cyumweru mukura amaze kwikura mu nzira musanze nate no mayo ndabana amaze kwikubita ibitego ariko se nawe yarahiye gutye nge nuntsinda ndambara jeze ya Rayon Sport Wewe ni kukuita wenye nda kutu. Dore. Eh. Ndavivu kwa mfuka. Gao. Dore nga honundi. Eh. Kiyovu ni ramuka muru yu mwaka. Simvu kandamu nchi jikomi. Eh. Ni ramuka itinzi. Chipe Rayon Sport. Kwa ni honu kunguku. Eh. Kiyovu idafite perezida watanje kwe igura. Igatsinda Rayon Sport yaba fana. Twese turi inyuma y'ikipe yacu n'ubuyobozi na staff imeze kuri. Nge Sarupongo Nyamirambo. Zari ku mupira wo mu Rwanda ndeke champion mu Rwanda nzajya murebera kuri televiziyo ndebe umupira wo hanze bivuze ndarango ku cyumweru sinzasubira yo dore umunyamakuru nyongera ku cyumweru nibatsinda twamaze kwemera ko twageze kimwe twese twageze finale ni mu ntsinda dore umupira wanje dore umupira mu Rwanda mbabari ifoto zayo tuyi posting oya video nese ko iyi video zayo tuyi posting nawe rahira rahira ibya rahira ntabwo ngenda mfukamire imvange ngiye mfukamire nyamunya cyane umuntu wanjye kanyabarongo umva wowe ntutsinda ngeze ibyo kuvuga ngo a z ndambara jeze yariyo Oya. Pada bila byara ki bambwambise jeze bo akushara kina we yaba bombega. Arega numure nakubwiye ngo Rayon ifite biliyoni 10. Naki ngo nakazi ngera ngo njamako. Ngo njamako. Ngo kufanare yo. Ngo ko umuntu ama akazi umuntu agwa akazi nibyo. Nese akubwiye ngo aroga gutegetse kugira. Bakere ngo yambare ikiragane. Ntago ngiye mu baranga umuyovure karekarake. Ya karekarake. Wamukuye mu bari. Na mudashaka marongo byo birazwe. Namudashaka marongo akora gakura kwara kebikoze reka kubwira azizi kuri yo de ngo mbona wabaye ikintu cyara sport ari azizi nakubwiye abane miliyoni 11 miliyoni 11 nakura mukura muri izo miliyoni 11 mukuyemo noye turamukuramo numureyo reka Rayon Sport ni ikipe y'Imana bamwaye akazi nago bamutegetse ngo ambare ni jeze reka nanye reka ngo mbona yambaye jeze Rayon Sport nago nyene yambaye jeze yariyo ariko waruvuze tuzambara jeze yariyo njewe nutsinda Zambari jeze Rayon Sport. Wewe ndi gutsinda bizanye nako. Yewe sinaramuka. Wewe wewe ngo zateseza. Nibubona yo. Jeze ya Kiyovu nubwo napfa nubwo byaba ari byaba ikintu kisigaye kwisi. Ukambwira ngo dore shitani nutambari jeze ya Kiyovu shitani arita kumanura. Nakwemera nkamanuka. Icyo navuze cyo. Ubwoba. Ku mupira w'u Rwanda. Ubu ni ubwoba. Sizengera gufana nzahita manika jeze kire hari. Nawe nyanzira ijambo nare murahije. Utajya n'ubwo wewe ngo mbone. Reka dusoze mpere ku ruhande rwa Kiyovu Sport irabanza gukina. Azi ubutumwa abayovu bagenzi bawe. Yovu bose ngenda bashaka kuri stade abamaze gukanda cyenye ni bashaka yo batangiye kuzamuka cyenye ni 393 sibyo ra 393 urwego itike ni 2 2020 abafana bo batangiye kugerayo urabashaka ndabashaka kabisa batari inkunga cyovu aya mafaranga nagara namba kipe yose bazayemba kuva kuri ambere kugeza kuri hanyuma good hanyuma sarupo nawe abareyo bishuti zabe bashitene ubutumwa bwawe nkanwa vice president w'Afurika bafana shuti zanje gikundiro yacu bafana bagikundira turabizi ko turi 11 ntago twaboneka twese abenshi bagiye mu kazi ariko ni wagiye mu kazi guri tike uherezo y'umukozi wawe uherezo y'umuvandimwe wawe Rayon Day kuzuye stade tuburano tujya
abafana ba Rayon ba Kiyovu n'abafana 26 turabarira kwa Seburengo nta kibazo ahandi hose bari yo muze kuzura ino stade ni Made in Rwanda aka gakombe turagakeneye na nyine turashaka kwisuzuma turebe uko tumeze turagaragara ko tumeze neza mu kibuga turatsinda ariko noho na internet iradufasha gakombe karatwereka ko urwego turiho turahoramo na Kiyovu Kiyovu no mukeba narayimaniye mu kiciro cy'akabiri ako kayigo ndagafite nirazamuka bigazamutse simbizu byari byo ari niyo mpamvu navuze ngo ndashimira Frego fa kubiri kumwe irimo umuntu uzi byo mupira kuko ubu ngubu yo ndamukanye imanu yarimo Olivier ntago iba yarazamutse iyi kipe rero ku mateka yacu dufite muze twengere twengere andi mateka muri abashyushya rugamba dusoreze kuri kamurare dusoreze kuri kamurare gake duhere kuri Kiyovu Kiyovu tupandanye ndavuna uri tayari ndi tayari ngiye sarpongo twagiye abare yowe muri hehe we abare yowe muri hehe we muri hehe se mwamfura mwe iyo mbibutse ndabakumbura mwambiye ko mwatsinze iyo mbibutse ndabakumbura nta magambo menshi nta kiduhurire samoya inyamiramba murebere sport itandukanye na Rayon y'imyaka itatishize murakoze